tubahaye ikaze mwe mwese mukomeje kwikena ibiganiro bya BTN TV muraza kutwihanganira amakuru yacu watangiye hatinzeho gatoya amakuru yacu yo kuri uyu munsi tariki 2 mutarama mwaka 2 gashyana mwaka 2021 araza kwibanda ku ngingo z'ingenzi kurikira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda uyu munsi yayoboye inama y'abaminisitiri ikaba inama yahinduyemo byinshi byo kurwanya indwara ya COVID-19 hano mu Rwanda naho abazwi nk'indaya bahawe akazi na kindangamirwa barashima leta kuba nabo barahawe ibiribwa birimo gutangwa ku baturage bagizweho n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 umuyobozi w'umujyi wa Kigali mu Gisapidansi itangaje ko ingano y'ibyo kurya bitangwa ashingirwa ku mare w'abagize umuryango dufite n'amakuru avugwa mu mikino nitwa Karera Kayihura andi kumwe na Musabyimana Joseph arimo harafasha abafite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga hamwe n'umuryango Sewing Hand Rwanda eka makuru yacu tuvuge ko muyakurikirana munyuze no ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda ari kunyura kuri Facebook ndetse no ku rubuga rwacu rwa Twitter dutangira n'amakuru yacu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda uyu munsi akaba yayoboye inama y'abaminisitiri inama n'ubundi yari itezweho kwiga ku ngamba nshya zo kurwana ndetse no guhangana n'icyorezo cya COVID-19 itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ryashyizwe hanze uyu munsi itangazo ryashyizwe hanze binyuze ku rubuga rwa Twitter rwa Minisiteri ya Primature aho itangazo ry'imyemezo y'abaminisitiri ryo kuwa kabiri gashyana mu 2020 rivuga riti kuwa kabiri tariki 2 gashyana mu 2021 inama y'abaminisitiri yateranye hifashishijwe ikoranabuhanga yowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 18 mutarama mwaka 2021 mu rwego gukomeza gukumira kwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 inama y'abaminisitiri yemeje ko ingamba zose zisanzwe mu gihugu harimo na gahunda yaguma mu rugo mujyi wa Kigali zikomeza gukurikizwa guhera ku itariki 6 kugeza tariki 7 gashyanwa 2021 kuva ku itariki 8 kugeza ku itariki 22 gashyanwa 2021 hazakurikizwa ingamba zikurikira ingamba zihariye zubahizwa mujyi wa Kigali ingendo zirabujijwe guhera saa moya za nimugoroba kugeza saa 10 za mu gitondo abakozi ba leta bazakomeza gukorera mu rugo kereka batanga serivisi z'ingenzi zibasaba kujya aho basanzwe bakorera ibikorwa by'inzego z'abikorera byemerewe kongera gukora ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi b'ingenzi abikorera barasabwa gukoresha abakozi batarenze 30% by'abakozi bose abandi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana amasoko n'amaduka azafunga ariko hajye hasimburana mu barutarenze 50% by'abacuruzi b'ingenzi bemerewe kuyakoreramo ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa 11 za nimugoroba amashuri yose yaba ya leta n'ayigenga harimo na za kaminuza azakomeza gufunga ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'uturere dutandukanye tw'igihugu zirabujijwe kereka ku mpamvu za serivisi z'ingenzi cyangwa se iz'ubukerarugendo ba mukerarugendo bagomba kubanza kwipimisha COVID-19 icyakora imodoka zitwaye ibicuruzwa zizakomeza gukora mu gihugu hose ariko ntizitware abantu barenze 2 ingendo mu modoka rusange cyangwa se mu binyabiziga by'abantu ku giti cyabo ziremereye mu mujyi wa Kigali imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange ni za bisi bavuga zemerewe gutwara abantu batarenze 50% by'umubare w'abantu zagenewe gutwara abatwara za bisi barasabwa kugenzura ko abagenzi bahana intera kandi bagatwara gusa bambaye agapfukamunwa moto n'amagare byemerewe gutwara abagenzi abatwara moto n'amagare barasabwa kubahiriza amabwiriza y'isuku buri gihe inama zihuza abantu imbona nkubone ibirori n'amateraniro rusange birabujijwe ahantu ho gukorera siporo imyitozo ngororamubiri n'imyidagaduro hazakomeza gufunga kogera muri piscine birabujijwe icyakora abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe kugera muri piscine ya hoteli bacumbitsemo ariko berekanye ko bipimishije COVID-19 siporo ikozwe n'umuntu ku giti cye iremewe hagati ya saa 11 na saa 3 za mu gitondo restaurant na cafe zizajya zitanga gusa serivisi zo kugeza ku bantu ibyo bakeneye batahana bizwi nka tekawe utubari twose tuzakomeza gufunga insengero zizakomeza gufunga
ikibuga mpuzamahanga cya Kigali kizakomeza gukora abagenzi bose baza mu Rwanda bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka abagenzi bava mu Rwanda nabo bagomba kubanza kwipimisha COVID-19 abagenzi bose binjira mu Rwanda bahita bishyira mu kato mu gihe cy'iminsi 7 icyo gihe cyarangira bakipimisha COVID-19 ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza kubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19 muri ibyo bikorwa harimo amahoteli abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo n'ababafasha bagomba kumenyesha RDB gahunda y'ingendo zabo umubare w'abitabirikira iyo ntugomba kurenza abantu 10 icyarimwe imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 15 ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizakomeza gufunga Ingamba zizubahirizwa hasigaye hose mu gihugu ingendo zirabujijwe guhera saa moya za nimugoroba kugeza saa 10 za mu gitondo ingendo hagati y'uturere dutandukanye zirabujijwe amashuri azakomeza gukora hubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19 insengero zizakomeza gufunga amateraniro rusange n'ubusabane harimo imihango yose y'ubukwe kwiyakira n'inama birabujijwe gutwara abantu mu buryo bwa rusange harimo moto n'amagare bizakomeza utubari twose tuzakomeza gufunga imyitozo ngororamubiri ikorerwa mu nyubako z'imyidagaduro no kogera muri piscine birabujijwe icyakora abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe gukora izo siporo aho bacumbitse ariko berekanye ko bipimishije COVID-19 umubare w'abitabirikira iyo ntugomba kurenza abantu 10 icyarimwe imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 15 ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizakomeza gufunga kubera ubukana bikezo cya COVID-19 muri iki gihe inama minisitiri yemeje ko iteka rya minisitiri subika amatora y'abayobozi b'inzego z'ibanze n'ay'ibyiciro byihariye yari iteganyijwe muri Gashyantare ndetse na Werurwe umwaka 2020 inama minisitiri yemeje amasezerano y'umushinga wo kubaka no gukoresha ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera inama minisitiri yemeje imishinga y'amategeko ikurikira umushinga w'itegeko ryemera kwemera burundu amasezerano y'inguzanyo hagati ya Repubulika y'u Rwanda na Banki ya Korea y'ubucuruzi bw'ibinjira n'ibisohoka mu gihugu yerekanye inguzanyo igenewe umushinga wo kwagura imiyoboro y'amashanyarazi ishyira umukono i Kigali mu Rwanda ku ya 9 Ukuboza mwaka 2020 umushinga w'itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano y'inguzanyo hagati ya Repubulika y'u Rwanda na Banki ya Afurika itsura amajyambere yerekanye n'inguzanyo igenewe gahunda iterambere rikomatanyije n'iry'umutungo w'amazi y'amavumba yashyiriweho umukono i Kigali mu Rwanda ku ya 29 Mutarama mwaka 2021 umushinga w'itegeko rihindura itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'imbonezamubano iz'ubucuruzi iz'umurimo ndetse n'iz'ubutegetsi inama minisitiri yemeje iteka rya perezida rigena imyitwarire mbonezamurimo ku bakozi ba leta inama minisitiri yashyize Professor Alexandre Ryambabaje ku mwanya w'umuyobozi mukuru wa kaminuza y'u Rwanda inama minisitiri yemeje ko bwana Luke Joseph Williams ahagarariye Australia mu Rwanda ku rwego rwa High Commissioner ifite icyicaro i Nairobi muri Kenya inama minisitiri yahaye ubwenegihugu nyarwanda bakurikira bwana Dele Dawson bwana Yan Gwets bwana David Tovey mu bindi minisitiri wa siporo yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko amakipe y'u Rwanda azitabira amarushanwa mpuzamahanga atandukanye harimo irushanwa rya Afurika ry'amakipe yitwa neza wayo Toto CAF Confederation Cup rizabera muri Tunisia no mu Rwanda n'imikino ya nyuma y'irushanwa ry'igikombe cya Afurika muri basketball FIFA Afro Basket Qualifiers Windows 2 izabera mu gihugu cya Tunisia bikorewe i Kigali ku ya 2 Gashyantare 2021 Dr. Edouard Ngirente ni minisitiri w'intebe akaba ari washyize umukono kuri iri tangazo reka dukomeze amakuru yacu aho bamwe mu bari batunzwe no gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali bashimira guverinoma kuba basubijwe mu muhanda kandi bakaba banahawe ibindi byumweru bibiri byo gukomeza gukora ndahiro Valise Papier akaba yaganiriye nabo ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa kabiri yahoneye kwa perezida wa repubulika yifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga nyuma y'uko hari harashyizweho ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 umujyi wa Kigali ugashyirwa muri gahunda ya guma mu rugo ariko ingendo hagati y'uturere ndetse n'umujyi wa Kigali nazo tugakomeza gufungwa kuri ubu ngubu inama yateranye kuri uyu wa kabiri hafatuyemo izindi ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ariko umujyi wa Kigali ukurwa muri gahunda ya guma mu rugo abatwaraga abagenzi ku magare ndetse na moto mu mujyi wa Kigali bongeye gusubizwa mu mirimo ndetse n'imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange zemererwa gutwara abagenzi ariko basabwa ko bagomba gutwara umugenzi wambaye agapfukamunwa imodoka igatwara 50% by'abagenzi yari isanzwe itwara
Ibi nibyo byatumye twegera bamwe mu bari batunzwe no gutwara abagenzi kuri moto kugira ngo twumve imbamutima zabo n'ingamba bagiye kwinjirana muri uyu muhanda. Ingamba zizatangira kubahirizwa tariki 8 z'uku kwezi. Uratubwira kuri ubu ngubu gahunda yari guma mu rugo musubiye mu kazi kuba ku itariki 8 ibi mu byakiriye mute. Turishimye cyane, turashimira Leta y'u Rwanda kuko itekereza ku baturage b'u Rwanda bayo. Turi nezerewe, ni ibintu byari bigoranye ariko turashima ngo baguma mu rugo, ari muri umujyi wa Kigali atari gukora akazi, nanze bikunze n'ibintu bigoranye cyane. Ariko turashima Leta y'u Rwanda kuba yatekereje ku baturage bayo ikongera kudusubiza mu kazi, ni ibintu bitunejeje cyane. Ni iki musaba abaturage abagenzi mushobora kuzatwara? Hari abaza ariko ntubahiriza aya mabwiriza, ndetse n'umwe motari mukavuga muti kuko twari turi muri guma mu rugo twinjiranye mu muhanda inzara, hari uwo turi butware batubahirije aya mabwiriza, ingamba mwinjiranye mu muhanda ni izihe? Uko byose kose tugomba kubwira bakagerageza kugira ngo twirinde iki cyorezo, kuko urabona ko cyugarije isi yose, natwe kigumya kudukuma mu nkokora kubyagenda kose, ukagerageza kwambara agapfukamunwa, natwe tugakoresha umuti usukura muri kasike, tukambara agatambaro, hanyuma tugakomeza kurwanya iki cyorezo. Muri ibi byumweru bibiri mwari mumaze mu rugo, ubwo no kuwambiriza ikizaba bimaze kuba ibyumweru bitatu, mwari mubayeho mute? Ntabwo byoroshye ariko byose kose nyine turashima kuko byagenda kose, aho bagiye batanga izo mfashanyo bakazi abaturage kugira ngo barebe ko babaho nyine, ariko turashima Leta ko yagerageje kubikora neza kandi tubatsinda. Murakoze cyane. Ibi byifuzo ndetse no gushimira ubuyobozi bivugwa n'abari basanzwe batunzwe n'aka kazi ko gutwara abagenzi kuri moto n'abaturage mu mujyi wa Kigali bahinduriwe bihabwa ibiryo mu rwego rwo guhangana n'ingaruka bagezweho z'icyorezo cya COVID-19. Ni nacyo ubuyobozi bwahereye buvuga ko abaturage badashobora kuzicwa n'inzara nk'uko byanagiye binashimangirwa na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu mu biganiro agiye aha itangazamakuru BTM TV mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Ndindahiro Valens Papi. Eka dukomereza aho Ndahiro Valens Papi yarasoreje aho imiryango isaga 3,400 mu murenge wa Kimisagara ngo hariyo imaze guhabwa ibyo kurya muri iki gihe cya gahunda yagomba mu rugo. Ubuyobozi rero bukaba buvuga ko haramutse hongera iminsi ari nabyo byabaye icyo gihe ino nkuru yakozwe batarongeraho iminsi, bavuga yuko biramutse bibaye nta kibazo bazagira cyo guha abaturage ibibatunga. Ndahiro Valens Papi n'ubundi arakomeza. Imiryango 173 mu bice bitandukanye by'umurenge wa Kimisagara niyo yashyikirijwe ibyo kurya birimo ibishyimbo ndetse n'akawunga. Ibi byatumye tunyarukira kuri site yo mu murenge wa Kimisagara ahakusanyirizwaga bino biryo banabishyira mu mifuka kugira ngo bishyikirizwe ababigenewe, aho iyi mirimo irimo gukorwa n'urubyiruko rw'abakorerabushake. Aha uhagarariye urubyiruko rw'abakorerabushake muri uyu murenge wa Kimisagara aratanga ishusho y'uko barimo gutanga ibi biryo n'ikirimo kugenderwaho. Nitwa Sibomaniragwa Jackson, nkaba ndi Vice Coordinator wa Youth Volunteers mu murenge wa Kimisagara. Nkaba ari ngendi gufasha urubyiruko rwo gutanga ibiryo hano mu rwego rwa coordination ndetse n'ibiryo ku buryo bigera kuri site neza. Ibiro turi gutanga ku muryango ufite umuntu umwe n'abantu babiri, turi gutanga ku bishyimbo, dufitemo item ebyiri, dufitemo ibishyimbo n'akawunga. Ibishyimbo turi gutanga ibiro 2.8, tugatanga ubwo ni ku muryango ufite umuntu umwe n'abantu babiri, tukongera tugatanga dukurikije kuri muryango ufite abantu 3, 4, 5, tukabaha naho ibishyimbo ibiro 7, tukongera ufite umuryango w'abantu 6 kuzamura tukabaha ibiro 12.5, nayo ngo turi gutanga kuri buri muryango. Ntabashobora guhumiriza bikaba byacu iruhande? Oya, turabicunga cyane. Niba mwarebye neza ku modoka, dufite abantu bari gukoresha imodoka hazwi abana 3 bagenda bacunga ko ibiryo bijyamo kuko ari byo twateganyije, kuko dufite amaliste. Niba dufite abantu 20, imiryango 20, ubwo iyo modoka ibihagaze abana 2 harubara n'uzana ibiryo kugira ngo bya biryo hatagira n'ibica ku ruhande kubera ko wa mwana ashonje agashaka kubicisha mu nzira y'ubusamo. Turi kubireba cyane dukurikije n'umubare dufite. Mutangira sanga mugasanga? Dutangira saa moya za mu gitondo n'ubu tugeze hano, ariko cyo gusozaho dusoza ibiryo birangiye.
ariko iyo tubonye ibiryo bigihari kandi tugomba kubitanga umunsi kuri cyo bitubanye byinshi turangiza saa mbiri tugataha. Bamwe mu bakuru b'amasibo baje gukurikirana ibiryo bigomba gushyikirizwa abaturage bahagarariye bavuga ko ari akanyamuneza kuri bo ngo dore ko bamwe mu baturage babo bataherukaga no kwatsimbabura ajya bavuga ngo nta muntu uterwa yiteguye. Ubwo rero byaradutunguye kuba twarongeye gusubira mu rugo ariko nyine ubwo twarabyakiriye n'abandi sibo kugira ngo tugume mu rugo no kubera iki cyorezo nyine babyumva nawe. Ibyo muri mugabwe murabona birashobora kubatuma igihe kingana iki tubije kubakemura iki ni ukuri bije tubabaye cyane kandi abaturage bari kubyishimira kuko bari bamaze gusonza birumvikana none ubu bwo bamaze kubibaha bari kwishima rwose yuko biri kubageraho neza ibyo abanditswe nyine biri kugeraho rwose bari kubyishimira bati twari dushonje none biratwunganiye biradufasha hari abari batangiye kubyirirwa cyangwa kugurara iyo byari bari bahari pe bari bahari urugero rw'uwabwirirwa gase tuvuge nk'abamotari urabyumva niba yatwaraga moto y'abandi ya verisaga sibyo none kuva ya verisaga rero hari uwo byagiye bitungura bigasanga yamaze kuverisa nta yandi ku ruhande asigaranye ubwo rero bari kwishimira ibi biryo barimo guhabwa rwose kuri tere nta kindi dukora tufata imodoka tukabipakira bakaduha urubyiruko rubishinzwe tukazamukana narwo twarangiza tuzamukana narwo tukagera kuri tere mu mudugudu tukabishyira kuri biro kuri tarasi ya biro yacu urubyiruko rukazaza rufata lisite rugasoma rukajyana n'umutwara sibo buri muntu bamugereza mu rugo aho atuye nuko tubitanga kandi mu by'ukuri nk'umuntu ufite umuryango guhera ku bantu batandatu kuzamura arafata ibiro 25 bya kawunga arafata ibishyimbo ibiro 14 n'igice ufite umuryango wa 3-5 arafata ibiro biri hejuru ya 12 mvuga ngo birahagije. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara havuga uzigasharire avuga ko nubwo iyi gahunda yaguma mu rugo abaturage biteze ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ko bashobora gukomorerwa cyangwa se hakaba hakongerwa iminsi ngo ko nta mpungenge ku kuba abaturage bashobora kwicwa n'inzara dore icyo ashingiraho ni imiryango yatoranijwe ku rwego rwa buri sibo noneho amarisa kusangwa ku rwego rw'umudugudu natwe turakusanya ku rwego rw'umurenge tumaze kuyagenzura ndetse na komite z'imidugudu zarangije kuyagenzura ndetse n'inama y'umutekano ku rwego rwa kagari n'umurenge turasuzuma kugira ngo turebe niba koko abo tugiye guha bujuje ibisabwa bivuga ngo niba abandi batari muri ya mirimo yakomorewe iriho ikora abo rero nibo turi guha ubu ngubu muri uyu murenge wacu tukaba twahaye abaturage bangana n'1,173 biyongera kuri faze ya mbere twari twahaye 2,241 nubwo ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bitaraterana ibisigaye bica amarenga ko ibyumweru bishobora kuza kongerwa biraterwa n'ubushishozi bw'abagize inama y'abaminisitiri ubwo byo ntitwamenye ko biza kuba bimeze ariko dukurikije nanone ko byari bimeze ejo bundi ubwo bapimaga mu midugudu urabizi ko ejo bundi duheruka gukora hakeheruka gukorwa ubushakashatsi ngo ariko uko icyorezo gihagaze ikigaragara ni uko n'ubundi ubwandu bukiri hejuru rero ntabwo byabitunguranye abantu baramutse basanze ko abantu bakomeza kujya muri lockdown kugira ngo tugabanye bwa bwandu abantu badakomeza kwanduza baramutse bongereho ibindi by'umweru hari bukurikije uko depo ihagaze hari uko imiryango nayo yabisigaye isa nk'iyifashije ishobora kuzagira ikibona ndetse n'aba ngaba bashobora kuzabashiriwe bakaba bakongerwa ikiriho ni uko nk'ubu ngubu abantu twahaye urumva n'iminsi 14 urumva turacyafite ibyumweru bibiri imbere hafi nimbumva n'imisi ibyumweru bibiri n'abariya twari twahaye ubushize ni mu cyumweru gishize nabo turacyafite hafi icyumweru n'igice rero abo bandi ntekereza ko nabo bashobora kuba bagira ikibazo cyo gusonza nabo tukabakwitabwaho kuko nk'uko inzego nkuru z'igihugu zabitugaragarije nuko ubushobozi bwo burahari bwo kwita kuri aba baturage bashobora kuba bagira ikibazo cyo gusonza. Iki ni igikorwa kirimo gukorwa mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali cyo gushyikiriza abaturage ibiryo mu gihe umujyi wa Kigali washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu gihe abaturage bo mu bice bitandukanye byo mu nkengero z'umujyi bavuga ko nabo bashakiraga ubuzima muri Kigali ngo kuri ubu ngubu imbabura bazimanitse bakaba basaba ko nabo iyi gahunda yo gutanga ibiribwa ku baturage bakomwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 nabo yakabaye ibageraho.
BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge. Ndindahiro Valence Papi. Tukiri ku nkuru zijyanye no kugoboka abagizwe ingaruka na COVID-19 abazwi nk'indaya nabarizwa mu itsinda ryitwa indangamirwa barashimira leta kubona bo yarabagorotse nk'abagizweho n'ubundi nabo ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Hemingabo nziza arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Ni ibiribwa byakusanyirizwaga kuri site y'amashuri y'intwari mu rwego rwo kurinda abaturage kuba bava mu ngo zabo muri gahunda ya guma mu rugo, ubundi bigapakirwa mu mifuka hakurikije uko amalisita ahagaze, bigashyirwa mu modoka n'urubyiruko rw'abakorerabushake rukagenda rushyikiriza buri wese ibyo agenewe. Bamwe mu babihawe bavuga ko batumwe no kuba bisanze kuri liste, bakaba bavuga ko bashimira ubuyobozi kuba nabo batekerejweho. Aha mu murenge wa Rwezamenyo, bamwe mu bibanzweho n'abazwi nk'indaya bahawe akazina k'indangamirwa. Ingaruka zimaze kongeraho ni nyinshi, reba nk'ubu mfite abana bari barishwe n'inzara nari nsanzwe mbahahira, nuko nyine Imana ikoze ibyayo. Umubyeyi Paul Kagame twohereje ibiryo araturokoye, muri make niko navuga. Imana imuhe umugisha imusubirize ahakuye. Abayobozi nabo barugize rukomeye cyane. Icyo nababwira gusa nabashimira, barakoze nabo babashije kutugezaho ibyo biryo, baba bari kudutekerereza bakatugerera aho tutabashije kwigerera. Imana ibahe umugisha. Ntabwo wamwakira uhita umwirukana ukamugana nagende nagende, kubera iki cyorezo abantu bari gupfa ni benshi, nawe uva amaraso nawe wapfa. Ubwo se ubwo urumva wajya kwiyahura ubireba, uhita ubirukana ukavuga nibagende. Tekereza yuko leta itadutekereza, turashimira leta y'ubumwe n'ubwiyunge kuba yadutekerejeho ikadutekerejeho, ariko iyo tugeze aho tugana nyine baratwirukana tukaza nyine kwicara mu rugo tukagumya dutekereza yuko leta izadutekerezaho, ariko nyine twari twarihebye. Kuko umuntu yashakisha kubera nyine iki cyorezo kiriho, nta muntu ukemerewe kuba yakandagira ku muhanda. Iyo ugerageje gukandagira ku muhanda, abashinzwe umutekano babasubiza inyuma, baguma nyine baguma inyuma. Menya umubare w'amafaranga umuntu yabaga yakwakira, ariko ntabwo umuntu yabaga yabwiriza wenda cyangwa ngo agura hasi. Ibi ngibi bishobora kuzabijya nk'ukwezi ngenda ufatamo gake gake. Iyi korona basigaye bari kwita ku bagore babo. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Rwezamenyo avuga ko iki gikorwa kirimo kiragenda neza, akavuga ko nta muturage uri bwicwe n'inzara bitewe no kubahiriza amabwiriza y'icyorezo cya COVID-19. Cyane nitwa Nirera Marie Rose, ndi executive w'umurenge wa Rwezamenyo. Mudusanze turi mu gikorwa cyo gutanga ibiryo ku baturage bagizweho ingaruka n'icyorezo cya COVID. Umurenge wa Rwezamenyo rero dufite ingo 678 uyu munsi turuhe ibyo kurya. Dufatanije rero n'inzego zitandukanye, ubwo twabanje gutufatikanya n'abamutwara sibo ndetse n'abakuru b'imidugudu, nibo batugejejeho urutonde rw'izo ngo zibabaye kandi zidafite icyo kurya. Hanyuma dutanga raporo, ibiryo bitugeraho rero dufatanije n'inzego z'umujyi wa Kigali ndetse n'inzego zidukuriye Minaroke na Minagri. Uyu munsi rero twakira ibyo kurya by'izo ngo zose. Nk'abantu bafite urugo rufite abantu 6 kuzamuka, barahabwa kawunga ibiro 25, banahabwe n'ibishyimbo ibiro 16 n'ibice 6. Ni ibiryo by'iminsi 14 rero ni ukubifata neza. Iki gikorwa kikaba cyajya gikorwa mu bice bigiye bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali, nubwo bamwe mu baturage bavuga ko bitarabagera bagasaba ko byakihutishwa ngo dore ko n'abimbabura bazimanitse. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza, bikadusenyera inzu, bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minemi ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho,
gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Alarms Show. Ngaha aho abasirimu ba shopping ibikoresho byo mu ngo, maze ukicara wizeye ko utunze karite ya yindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table manje, utubati, ameza, byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngo ino dusuri, icyo nzi cy'amazi aragutegeka kugira icyo utahane. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura. Ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima, Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology, bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049964. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Niko agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi, ukabukira usiga inenge mvamahanga. Iwacu hari abahanga bahanze akeza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga, kitwa Shine. Uzi ukuntu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza, wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi? Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa, kuko igufu ifite isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya, n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga. Kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91, maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Alarms Show. Ngaha aho abasirimu ba shopping ibikoresho byo mu ngo, maze ukicara wizeye ko utunze karite ya yindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table manje, utubati, ameza, byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngo ino dusuri, icyo nzi cy'amazi aragutegeka kugira icyo utahane. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura. Ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima, Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Reka mbabwire ko aya makuru yacu muyakurikirana no ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda kuri Facebook ndetse no kuri Twitter, mukaza kuyasanga nyuma yaho kandi ku rubuga rwacu rwa YouTube. Dukomeza n'aya makuru, turacyari ku bijyanye no gutanga ingoboka muri ibihe bya COVID-19. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rubingi Sapidance itangaje ko ingano y'ibyo kurya bitangwa bigenderwa ku mubare w'abagize umuryango. Ibi ngibi bitangaje nyuma aho hari ababwiye BTN TV yuko babuze ibyo kurya, ndetse ababihawe nabo bakavuga ko ari bike cyane. Kevin Christian arakomeza.
Aba baturage batuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango baravuga yuko itangwa ry'ibyo kurya baribonamo ibibazo bikomeye birimo kwakwa ruswa ndetse no kuba harimo ikimenyane gikabije. Ndacumbitse. Mu kuba ncumbitse ngira giye kubwira wisibe ngo nanyandike badushize muri guma mu rugo aravone muri essence bitabona batanu. Nanjye n'umudamu mu by'ukuri na wese ndagwa essence ndayikura hehe. Bonita izana nabo ndakwandika. Bahise andenga yandika nyirinzu. Ari hano ari nguyu. Bararikora nge ntago mbeshye. Baratwimye nta kintu baduhaye harabo bahaye nabo batahaye. Ubushize barabyo baranditse turabapanga barenga barindwi. Banditse nyirinzu wenyine. Ni wari hano. Yarafashe nahise nabwo nje gufata. Mu bana batanu mfite nageze mu gatsata. Ngiye nyabugogo kwikorera imizigo. Barambuza ndagaruka nyine mu gipangu abahamo nk'abantu barindwi bakabarura nyiri gipangu wenyine akaba aribo bahibiriye bitangirwa ku muryango iwanjye ntibampe kandi nanjye ndi umukecuru nta nishoboye ntacyo ndari utuntu igirayo Batangaza kandi ko inzara igiye kubica bitewe n'uko ibyo kurya bari guhabwa ngo babona bidahagije biturutse ku miryango batunze mu ngo zabo ibituma bavuga yuko bibaye ngombwa bakingurirwa bagasohoka bakajya gushaka ubuzima n'imibereho nk'uko byari bisanzwe Mbonye ari dukeya kuko batanze ibintu bitahwa n'abantu batanu cyangwa batandatu ingo eshanu ntabwo zakwirwa ushatse wanareba ibiryo baduhaye mu isi ahubwo sinzi aho biri gupfira kugira ngo batange duke kandi twese tugomba kurya ntabwo bihagije ashingira ko ari bikeya iyi nzara yatwishe twashondere tureba abantu bari kubyigana kubera inzara ubwo numva uri umuntu ufite umuryango wenda abana abantu batanu ukaba wicaye mu rugo icyumweru bakaguha ibiro bibiri by'ifu ni umunsi umwe nawe urabyumva ejo nyine ukomeza ubundi buzima hagomba kureba ukuntu badufasha niba ari ngombwa tugaha ibiryo biduhagije ndi umubyeyi w'abana batandatu n'umugabo turi abantu umunani babitanze inshuro ya kabiri nta n'inusu y'umukene arabona cyangwa yakawunga nta kazi ngiye n'umugabo nta kazi agira ntabwo wabimenya kuko bari kuzana ibiryo bikeya bidahagije abaturage mwisi bo bazanye nk'ibintu byarya abantu barindwi bonyine no muri cya gihe cyashize n'amata y'abana sinigeze mbonaho n'agakombe na kamwe nge mfite ikibazo cy'inzara kuva ibiryo babitanga ntabwo barabimba umugabo wanjye ni umuyede nta kintu agikora nta kazi afite ni ukwirirwa mu rugo mutange inama abaturage kwe twigiye mu kazi kacu baragahagaritse ubu nawe mbwa rero baratuzaniye ibintu kandi njyewe naburaye nabwiwe na n'ubu sindi kuri lisiti y'abafata ibiryo mugomba kuturengera rero niba mudashaka ko inzara itumara irabahitana benshi cyane ahubwo inzara itumereye nabi cyane inzara ntabwo yorohera abantu kuko ibi bintu biri gukorwa inzara iratwica rwose bishobotse twakora akazi kuko n'ubundi inzara nitwica turagenda nta n'aho turi buke kuko urabona tumaze icyumweru nibwo bagiye gutanga ibiryo urabona iyi sibo koko iri bugabane ibiryo bingana kuri bamutwara sibo bakunze kugarukwaho cyane ko aribo ba nyirabayazana yo kudaha abaturage ibiryo bihagije nk'uko leta iba yabibageneye baganire na BTN TV nabo batangaje ko bafite ikibazo gikomeye cy'umutekano wabo bitewe n'uko abaturage babishundika nyamara bakavuga ko ibyo kurya baba bahawe ngo batange ari ibyo ngibyo bakavuga ko nabo bakeneye ubuvugizi bitewe n'uko ibyo kurya bahabwa ngo baha abaturage babo basanga biba bitabahagije urebye ntabwo bihagije ariko tubitanga uko natwe twabibonye ashwe ntabwo ibi niyo byahaza abaturage ni ukuduteranya n'abaturage abaturage bamwe bavanga ntabyo babaha ariko ntabwo umunyesibo yatanga ibyo atabonye impamvu bavuga ko urugo ari urugo ku rugo none turaha abantu bageze ku icyenda hagasigara abantu makumyabiri kandi umwe wenda yabonye ibyo kurya abandi bose bagasigara nta kintu babonye bigatuma rero bavuga ko twebwe abatwara sibo hari ukuntu tuba twabigenje nyamara nta kundi ibi nibyo baba baduha ndebe ibi nibyo abantu ntabwo bihagije ahubwo mfite ikibazo cy'abaturage baba bamereye nabi bantuka bajya ngo nabiriye twebwe nk'ibi biryo baduhaye twebwe dutanga ibiryo baduhaye kabisa rwose ni ukudutanya n'abaturage nani niyo mpamvu mvuga ko mfite ikibazo cy'umutekano muke dore ibiryo bampaye mfite abaturage bagera muri 40 ni ukuvuga ngo muradukorera ubuvugizi hejuru bagerageze abaturage
batuzanira ibyo kurya nta kibazo. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingi Sapidance avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yagarutse kuri bimwe bigenderwaho mu itangwa ry'ingano y'ibyo kurya umuryango ushobora kuba ugenewe. Impamvu nuko twari tumubajije bitewe nuko hari hamwe usanga bafata ibidahuye n'ibyo ahandi bafashe, akaba yanatangaje yuko mu gihe hadakurikizwa itangwa ry'ibyo kurya riba ryagenwe bagiye kuzajya babikurikirana bigendera ku ko imiryango ingana. Iyo twita family size ari umuryango ufite abana benshi, no kuvuga bagiye bagabanyamo ibice bitatu, abafite hasi abana batatu, abafite hagati y'abane na batanu, batatu na batanu, n'abafite batandatu kuzamura, noneho bakabagenera bakurikije ku muryango ungana. Muri Kimisagara hari bagenzi banjye Ndahiro Valence Papi yakoze inkuru bari gutanga ibiro 25 kuri uwo muryango w'abantu bari hejuru y'abatandatu by'akawunga, ariko muri Gisozi by'umwihariko ni ikibazo ubona ko gishobora kuba kiri muri Gasabo hose. Hari aho nageze nsanga bari kubaha ibiro 6. Ubwo ibyo mwabonye twabibonera gihamya kugira ngo tubikurikirane. Yego. Nta kibazo, aho mubona bitagenda neza mwajya mutumenyesha tukagera tugashyiramo imbaraga mu gukosora. Ariko ubundi abakora packaging bafite ayo mabwiriza, bafite ibiro aho mwageze hose nyamwabonye iminzani, bakagenda bapima bakurikije uko imiryango ingana, hanyuma bakayigezayo ibyo biryo. Gusa iyi gahunda ikunze kugarukamo ibibazo bikomeye birimo gutanga ibyo kurya bidahagije, ruswa yakwa na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze, aho abaturage bavuga yuko mbere yuko ujya kuri liste hari igihe mutwara sibo cyangwa mudugudu akwegera akakubwira ko niba utamuhaye amafaranga ingano runaka utazigera wisanga kuri liste, kandi nyamara koko liste yazo ugasanga nturiho. Hakaba harimo n'ikibazo cyo kuba hari bamwe bahabwa kawunga ntibahabwe imboga bazakarisha zigizwe ahanini n'ibishyimbo. Ibarushimwe bihoye Kikeve Christian, BTN TV, i Kigali. Dukomeza n'amakuru yacu, hari abaturage bageze mu zabukuru batuye murenge wa Nuboye ni mu karere ka Kicukiro bavuga ko bapimwe COVID-19 barenze bagasubira mu rugo badahawe ibisubizo. Celestin Habirusha mu rugo. Mu gihe umujyi wa Kigali ukomeje gahunda ya guma mu rugo mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19, ni nako gupima abantu iki cyorezo mu midugudu itandukanye mu mujyi wa Kigali bikomeje kugenda bikorwa. Mu murenge wa Nibaye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, aho twashoboye kubona abagenda bipimisha iki cyorezo cya COVID-19 biganjemo abageze mu zabukuru, baravuga ko bishimiye iki gikorwa ndetse banazirikanywe na leta kugira ngo bamenye uko bahagaze. Ni byiza ko abantu bipimisha bakamenya uko bahagaze, kuko dukurikije ibyo batubwira ababizobereyemo, iyi ndwara ushobora kuba uyifite ukanayigendana ndetse ugakomeza kwanduza n'abantu utabizi. So rero iyo umenye uko uhagaze hakiri kare bituma wiyitaho ndetse ukarinda n'abandi bagenzi bawe. Kwipimisha Covide noneho biba ngombwa yuko nanjye naserukiye abandi mu baturage bagenzi banjye urubyiruko kugira nanjye mbatirure bipimishe Covide, kuko nanjye nk'akazi nkora mpura n'abaturage benshi, nanjye yajya ngo nipimishe menye uburyo mpagaze. Leta y'u Rwanda izirikana abantu bose cyane cyane abafite intege nkeya ndetse n'abafite ubumuga, aba rero nayishimira cyane. Bashimira leta ukuntu ishishikajwe kumenya ubuzima bw'abantu muri rusange. Nk'abantu bajyaga bagira ikibazo cyo kwishyurira iyi teste, munsi bapimwe ku buntu. Numva leta ari umubyeyi kandi ishishikajwe n'ubuzima bw'abaturage baturiye iki gihugu. Ariko nanone ngo ikibabaje kuri bo ni uko ngo bamara kubapima bagahita bisubira mu ngo zabo nta bisubizo babonye ngo bamenye uko batashye bahagaze cyangwa se bameze. Barimwo abarengeje imyaka 70, abafite indwara z'ama diabetes z'imitima ndetse n'abandi bahuye n'abarwayi cyangwa bashobora kuba babana n'abarwayi mu ngo zabo. Ibisubizo batubwiye ko umara iminota 15 ariho abona igisubizo
ariko tuhamaze iminota irenze 15 tuhamaze isaha irenga niyo mpamvu duhise dutaha kuko tuhamaze isaha irenga aje mu gitondo mu masaha 5 barangije kumpima ntabwo ndabona igisubizo ndacyategereje ugupimwa igicyorezo cya COVID-19 muri ibi bice bya Kicukiro by'umwihariko muri aka gace kandi boye aba basaza bo baravuga ko ngo iki gipimo bakoresha muzuru nabwo ngo bamara kugikuramo amarira ari yose bakanyuza muzuru bakagezamo imbere amarira agahita abunga mu maso batubwiye ko akariye ka rapid test bakagomba guca muzuru uko byagenda ko izi gahunda umujyi wa Kigali ukomeje gufataho kugenda upima icyorezo cya COVID-19 ndetse dukora inkuru byahuranye n'ubushakashatsi bwakozwe bwashyize u Rwanda ku mwanya wa gatandatu ku isi n'amanota 88% mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 rwabaye igihugu kimwe rukumbi cya Afurika kije mu bihugu 10 bya mbere ku isi Celestin na Yurusha Maboko BTN TV I Kigali naho abaturage bo mu mirenge ya Kareka Burera yegereye umupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda bava ko nyuma yo kwegezwa serivisi bajya gushaka hakurya y'umupaka kuri ubu ngo bazegerejwe mu gihugu bituma batongera kwambuka umupaka mu kajagari dore ko ngo bahorega n'ibibazo bimwe na bimwe bijyanye n'umutekano muke bakorerwaga inkuru ni ya Gaston Irembera baturage baravuga ko nyuma yaho serivisi zimwe na zimwe bajya gushakira mu gihugu cy'abaturanye cya Uganda bazegerejwe hafi yabo ngo byatumye batongera kwambuka umupaka mu buryo bw'akajagari bajya gushaka ibyo babaga bakeneyeyo birimo ibiribwa n'ibikoresho bimwe na bimwe ndetse ngo hari n'abajyaga iyo bagiye gushaka serivisi z'ubuvuzi aba baturage baravuga ko rimwe na rimwe bahuriraga n'ibibazo bitandukanye by'umutekano wabo bamwe bagafatwa bagaho kubitwa abandi bagafungwa cyakora ngo nyuma yaho ubuyobozi bubegereje ibikorwa byose bijyanye na serivisi bajyaga gushaka hakurya y'umupaka mu gihugu cya Uganda kuri ubu ngo ntibakijyayo kuko ibyo bajyaga gushaka iyo byose babyegerejwe mu gihugu cyabo bituma bagira umutekano nta cyanjyana nayo rwose muri Uganda ngo kinyambukishe umupaka kuko ibyo twashakaga iyo byose twarabibonye mbere kangugira ukuntu byagendaga twagendaga tugiye gushaka iyo cyane cyane ubufasha mu byerekeye ubuvuzi ngo twarwaye indwara imitsi ariko bari kumpera imiti hano bugufi nkumva ndaruhutse hari ibindi byajyanaga y'abantu byerekeye amafaranga amajya amafaranga gupakarizayo ariko umusore ufite imbaraga na hano garahari umuhinzi ni igihumbi baramuha igihumbi agenda hahira umugore cyangwa se niba ibitihi bamuha icyati na bamuha icyate icyo arahinga gatatu bamuha 5000 yese mu buganda araje abagiye kwenda ibiribwa turabibona ibiribwa biraboneka udafite amafaranga ufite amafaranga aragenda bigure ubyejeje bihahishe utabifite utabyejeje bose barye ntawe cyajyana umuntu mu Buganda ya kuriga umuntu agira ngo ngiye mu Buganda ni nko hari kereka ni nko guta igihe mu Rwanda hari imibereho myiza ku buryo utambutse n'umupaka washakire naho imibereho kandi ukayibona abajegayo ni benshi nanjye nagiyeyo ndega ni nko kugira ntimaze umwaka gurashize ariko nta cyajyana umuntu abenshi baranyuzwe kuko ndetse imirimo yarabonetse VUP yatanze imirimo impande n'impande abasigaye bari gukora mu yindi mirimo imirimo yaba nta muntu w'umusore kereka ari umuntu w'umunebwe ubuze umurimo buno nta muntu nakubwira ngo abuze umurimo hano tu kuba aba baturage batacyambuka umupaka mu kajagari no mu buryo butemewe n'amategeko ngo byagabanyije ibibazo by'umutekano muke bahoraga nabyo nk'uko bisobanurwa n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru CIP Rugigana Alexi dore ko ngo bamwe muri abo baturage bambukaga umupaka bagiye kuzana ibicuruzwa bya magendu kuri ubu rero ngo kuba aba baturage baregerejwe serivisi z'ibyo bakeneye bajyaga gushakira mu gihugu cya Uganda ngo byatumye ibibazo bahururagayo nabyo bigabanyuka nubwo ngo hakiri bamwe bagifite imyumvire mike barenga ku mabwiriza maze bakambuka mu buryo bunyuranyije n'amategeko twari dufite abaturage mu ntara y'amajyaruguru bajyaga bakunda kwambuka bajya i Bugande cyane cyane bagiye kuzana za magendu zirimo za Kanyanga zirimo ibiribwa bitandukanye ariko mu by'ukuri muri iki gihe aho hagiyeho politiki nziza yo kwegereza ibikorwa remezo abaturage kwegereza ubucuruzi abaturage ngira ngo mwagiye mubibona namwe nk'abanyamakuru ubungubu ku mpaka ibintu byose bajyaga gushaka i Bugande turabifite ibyo rero byatumye
abantu bajyaga ibugande mu byukuri basa nkaho izo ngendo baziretse gusa nta bavuga ngo ni ijana ku ijana ntihabura abakeya nka babiri batatu bagira bake bagasimbuka kubera imyumvire mike ariko nabo turabashishikariza ko nta mpamvu nta kintu kimwe bakaguye kujya gushaka hakujya ibugande ubwo byose turabifite ibyo rero nk'abashinzwe umutekano twayibonye nka kimwe mu gisubizo cyatumye umutekano mu byukuri usa nkaho umeze neza muri iki gihe nta muturage wo mu Rwanda ukifuza kujya hakujya muri iki gihe Nyuma yaho mu minsi yashize umubano hagati y'u Rwanda n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda waziyemo agatotsi inzego zinyuranye ntizahuhemye kugira inama abanyarwanda yuko utapfa kwambuka umupaka kuko bishakiye bajya muri iki gihugu kuko benshi bahuriragayo n'ibibazo bijyanye n'umutekano wabo dore ko ngo hari abanyarwanda bagiye bafatirwa muri icyo gihugu bamwe bagakubitwa abandi bagafungwa Gaston Nirembere BTN TV Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minem irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze uyihaye muri iturize ubeho shop niryo duka rukumbira ifite ibikoresho byiza kuva ku byisuku nka pampa renjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Ubuyobozi bw'uruganda Salama Machine bwari busanzwe bukorera materi Nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe banejejwe no kumenyesha abakiriya bari basanzwe barangurira materi Nyabugogo n'abandi bifuza kuduhagararira hirya no hino mu gihugu ko mu rwego rwo gukomeza kubaha serivisi nziza kuburwa imukiye ahagutse ku ruganda rwabo rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana uzamutse ku muhanda werekera kuri uwo murenge ugatambika ibumoso bw'uwo muhanda burabamenyesha ko nyuma ya matera ya Relax Foam yakunzwe n'abatari bake babazana indi matera ya Dada Materes n'ubundi bwoko butandukanye kandi bakomeje kuzamura karite mu byo bakora baramenyesha kandi abashaka kugura kuri detaye ko hirya no hino mu mujyi wa Kigali no mu turere ahacururizwa matera murahasanga n'izikorwa n'uruganda Salama Machine ubuyobozi bw'uruganda rubifurije gucuruza mwunguka dukomeza no kwirinda icyorezo cya coronavirus Ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 45 42 13 cyangwa se 0788 64 98 28. Muraho neza bazaniye amakuru meza waruzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane nta kindi bigusaba ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri nimero iri hasi ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose Into Samsung yabazani iduka benshi bifuzaga muri Samsung 250 niho nyine urasanga telefone ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus ntucikwe kandi na telefone za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s nawe ukunda iPhone muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original
DSLR harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 43 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Dukomeza n'amakuru. Bamwe mu bakoraga uruganda rukora kotex z'umugoko bwa go bakoraga mu kagari ka Karenge murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma ngiye rwahagaraga. Bamwe mu barukoragamo baravuga yuko rutagomba guhagara bitewe nuko warusizemo yasizemo ibikoresho byose bihagije. Yusufu ubona bagenda harakomeza. Ibyo zaho uruganda rwa rusanzwe rukora kotekite z'abakobwa n'abagore rwakoreraga mu karere ka Ngoma mu murenge wa Kibungo ni mu kagari ka Karenge uhasanga imiryango yarwo ikinze. Ibyo bamwe mu bakoragamo bavuga ko kuba rwarahagaze batakarijemo imirimo ndetse bakavuga ko abangavu bashobora gusubira ku muco wo gukoresha uburyo gakondo mu gihe bagiye mu mihango. Icya mbere kotekisi yacu yaguraga amafaranga make nk'uko nababwiye ntago twakoraga akazi konyine uko turi no mu bantu ba mbere bakangura icyumba cy'umukobwa mu mashuri. Hari n'icyo twubatse hariya mu murenge wa Rurenge twatangijeyo. Turi mu byumba by'abakobwa akenshi hano muri aka karere kacu cyangwa muri Kirehe nabwo twajyanaga yo pade zacu kuko n'ubundi inshingano zacu zari isuku n'isukura mu gihe cy'imihango cy'abari n'abategarugori kuko ubundi twakoranaga n'amakoperative twakoreshaga. Nababwiye ko ipamba ryacu ryavaga mu mitumba y'insina ariko si ibintu twafataga. Twakoranaga n'amakoperative tukabaha imashini bagakuramo ubudodo. Ubwo budodo twebwe bakazabutuzanira babugiriye isuku bakabuzana twebwe ariko dukoramo ipamba. Ubwo budodo kubuzana ntabwo byari ubuntu nubwo twabahaye imashini. Ikiro twakibaguriraga 1,200 na transport ikaba ari yacu atari ibyabo bitari bu costing kuko byabatezaga imbere tukabagurira kandi n'ibisigazwa byabyo byabaga ari ifumbire yo bashyira mu mirimo. Kandi natwe twese twakoragamo hano twese twarahembaga ntabwo twakoreraga ubuntu. Ubwo ni ukuvuga ko abantu bakoraga mu ruganda bose babuze akazi ndetse n'aya makoperative yatugemuriraga bwa budodo buvuye munsi na nabo bagize ikibazo bwarahagaze ruhagara bidutunguye. Ubwo biba ngombwa nyine ko dutakaza akazi. Ubu ngubu byatugezeho ingaruka ku buryo ubu ngubu nta kazi umuntu afite. Icyifuzo cyacu ni uko mwadukorera ubuvugizi leta ikaba yarusubizaho kugira ngo tubone imirimo. Uruganda rwarumariye cyane abaturage ndetse no hanze y'akarere ka Ngoma twageragayo ko twari dufite amashyirahamwe afite abakozi atunganya ubudodo twakoreshaga za Gatsibo bari bariyo hariyo Uruganda za Gasetsa. Twari dufite ahantu henshi hari amashyirahamwe agera nko kuri atatu ajya dusupplyinga ubudodo. Urumva bari bafite abakozi nabo kandi abakozi bahembwaga kubera twebwe. Hanyuma natwe urumva nabo bantu bafite izo ntuza izo ayo mashyirahamwe nabo bavuga bafite amafaranga natwe nk'abakozi twakoragamo rwari dufite akamaro kuko twarahembwaga tukabasha kwitunga tuhandi bakiga muri za kaminuza. Ingaruka za mbere ni uko zarabuze wa wundi w'umukene ushobora kuba atabona 1,000 yo kwigura. Urumva wo ngo kuyibona biragoye birashoboka kuba basubira gukoresha bya bitambaro bakoreshaga kandi twe gahunda yacu yari yo guca ibitambaro no kunoza isuku mu gihe nyine cy'imihango. Ubwo rero ikindi nayo masomo twahaga abana ku bigo by'amashuri ko habaga hari amadepartement akora ibintu byinshi bitandukanye. Ku bigo hari ibigo by'amashuri twari twarubatseho icyumba cy'umukobwa, umukobwa uri mu mihango agafashwa mu buryo runaka akaba yajyamo akaruhuka akaryama yarigishijwe uburyo agomba kwitwara mu gihe ari mu mihango. Nibaza ko ibyo rero ntago bigihari. Urumva ko ni igihombo hari ukuzabaho abakobwa kutamenya ko bakitwara muri icyo gihe kandi ubundi barabihugurirwaga. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma buravuga ko buri kuganira n'ishuri rya IPRC Ngoma aho zimwe mu mashini zasizwe kandi ko bugiye gukangura abashoramari gushora imari muri uru ruganda. Mapambano Siriyake Nyiridani ni umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Mu bafatanyabikorwa nyine bari bagiye baza kugira ngo dufatanye gukemura ikibazo cy'ibikoresho by'isuku cyane cyane ku bana b'abakobwa. Njyana n'abantu bari baturutse muri Amerika
hanyuma baza gusubirayo wenda muri investment yabo byo bize business ashobora kuba barayize mu buryo butari butabafasha nyuma baza kubivamo rero ubu ngubu ibikoresho byabo imashini zayo zihari hari uburyo babikoranya na TRC barayimasigira nibo turimo kuganira kugira ngo turebe hari imashini zitameze neza hari izindi zikwiye kongerwamo kugira ngo bashakishe uburyo kugira ngo babe bakongera kubyutsa uwo mushinga ariko icyo nshaka kubabwira ni uko turakomye gukorana na investors kugira ngo umushinga wo mu by'ukuri uko wari umeze wari mwiza niboko wakoresha ibikoresho byacu hano kiriho ni ukugira ngo twongere dufate wa mushinga twereke amahirwe ahari mu karere n'abanyarwanda be bawushoramo imari. Uru ruganda ngo rumaze imyaka igera muri itatu ruhagaze, ibyo bamwe mu bahakoze bavuga ko mu gihe imashini zaba zarasigiwe ubuyobozi bwa IPRC ngoma zaba zitaweho rukongera rugakora byakongera amahirwe yo kongera kubonamo akazi ndetse n'ubukangurambaga ku mibereho y'umwana w'umukobwa muri aka karere ka ngoma bwakongera gukorwa kandi aba bana b'abakobwa bakongera kuguriza ikotekisite ku giciro gito. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka ngoma. Naho nyuma yaho ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi REB gisohora ingengo y'uburyo abanyeshuri bazakomeza gukurikirana amasomo yabo ku maradiyo ndetse no ku mateleviziyo, hari abarimu ndetse n'ababyeyi baba ku gahunda iherutse itigeze itanga umusaruro. Kevin Christian arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Gahunda yo kwigira kuri radio na televiziyo ndetse n'ikoranabuhanga muri rusange ni umwe mu buryo Minisiteri y'Uburezi yashyizeho bwakunganira muri bihe bya COVID-19 mu gihe hari ingaruka imwe cyangwa ebyiri zaba zibayeho zituma amashuri ahagarikwa. Kugeza ubu bamwe mu banyeshuri biga mu mashuri yo mu mujyi wa Kigali by'umwihariko abiga bataha kuva ku mashuri abanza kugeza ku yisumbuye bose bari mu rugo. Minisiteri y'Uburezi ikaba yaratangaje ko akwiriye gushyirwa imbaraga mu buryo bushobora kuba bwafasha abanyeshuri kwigira ku ikoranabuhanga. Buri wa mbere w'icyumweru ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi gisohora ingengabihe ariko nacyo kikayisohorera kuri Twitter, benshi bavuga yuko badakoresha ijyanye n'uburyo abanyeshuri bazakomeza gukurikirana amasomo haba kuri radio ndetse no kuri televiziyo. Bamwe mu banyeshuri bo mu mujyi wa Kigali bagane na BTN TV batangaje ko iyi gahunda idatanga umusaruro yakagombye gutanga bitewe n'impamvu bagarukaho. Murakoze. Nitwa Nigena Yvonne. Nkatwe senior 4 nka RFK MC ntago bajya batunyurizaho nyine ngo natwe tubashe kwiga. Ikindi kandi babizana mu rurimi rw'icyongereza gusa kandi ntago twabishobora. Kuri njyewe nta musaruro uhari kuko niba nawe ubizi neza mwarimu n'umunyeshuri kugira ngo mwarimu ugishe umunyeshuri afate nta relation bisaba kuba mwegeranye nabyo ubwabyo akakwigisha nibwo ufata. Amazina ni Niyonkuru Rachel. Imbogamizi duhura nazo ni uko tutabasha kumenya ururimi nyine rukoreshwa bitewe busanzwe ko twiga abatica badufasha banadusobanurira mu rurimi twumva, biriya bintu biratugora nyine nk'abanyeshuri. Yuki nta musaruro bitanga nkatwe nk'abanyeshuri ntago twumva kimwe. Bamwe mu babyeyi baganire na BTN TV nabo batangaza ko iyi gahunda yakabaye igira umusaruro ariko bakanenga uburyo imenyekanishwa bitewe n'uko hari bamwe mu babyeyi kugeza ubu batazi iyi gahunda n'uburyo ikurikizwa. Ibyo baheraho basaba yuko REB cyangwa Minisiteri y'Uburezi bakwiriye gushyira imbaraga mu bukangurambaga kugira ngo imenyekanishwe. Twebwe nk'ababyeyi iyi gahunda ifite umusaruro mwinshi kuko bizarinda abana cyagiye batakaza bajya kuzerera cyangwa se bajya mu bitagira umumaro cyane. Njye nk'imbogamizi mbona hari nk'ababyeyi bafite abana biga ariko badafite iyo televiziyo. Hagomba kubaho nibyo niba nabyita amatangazo nibyo niba nabyita hagomba kuba mbega ku buryo n'umubyeyi yumva ko ibyo bintu biriho kuko hari n'abatari babimenye ndetse byaba byiza bikarenga no ku maradiyo bikajya no kuri ba mudugudu bakabikangurira abaturage babo bihereye hasi. Prudence Iraguha umwe mu mirimbanyi ziharanira ireme ry'uburezi rinoze kuri mikoro za BTN TV nawe yemera yuko iyi gahunda idatanga umusaruro yitezweho, aho yanavuze yuko REB ndetse na Minisiteri badakwiriye kwishuka bavuga yuko abanyeshuri bari kwiga bitewe n'uburyo iyi gahunda imenyekanishwa butanozemo bityo idakwiriye gushingirwaho nk'igikoresho cyakoreshejwe kugira ngo abanyeshuri bahabwe ubumenyi. Nk'umuntu wirebera mu ijisho rigari usanga nta musaruro bitanga, impamvu zikaza ari nyinshi cyane ariko wavugamo nka zimwe. Icya mbere ni uburyo baba barabimenyekanishijwemo. Nemera ntashidika yuko hari abatazi iyo gahunda. Nkatwe mu Rwanda rero twayigiyemo bitewe n'iki cyorezo cya COVID, ni ukuvuga ngo byaje ari gahunda y'amaburakindi
ni ukuvuga ntabwo habonetse umwanya uhagije kugira ngo bitegurwe mu buryo bwatanga umusaruro ni gahunda yafatiweho n'uburezi numva rero uburyo bwaba bwiza rebu ubwayo yakwemera yuko kuba bamenyekanisha iyo gahunda yabo ari ikintu kitoroshye ahubwo bari uburyo kibyakorwamo kuko njye mpamya ntajidikanya niba ugira mu munyamakuru ugera mu cyaro hari abatazi ko iyo gahunda ihari ndavuga abana ndavuga n'ababyeyi tugiye mu cyaro I Kigali itsoke ariko nabo sinabyemeza yuko bikurikiza ubutumwa natanga minedike yemere yuko uburyo bikorwamo batabishingiraho cyangwa se bitabaho icyizere cyo kuvuga yuko hari ikintu iyi gahunda izaha mu banyeshuri kujya bataza kwirara bagatuma bwa burezi twifuza guha abana bacu wenda busa nk'aho mu buryo kibudindiyemo bemere yuko byibuze ari gahunda kugira ngo uzabishobora azabikurikira ariko ntibivaneho inshingano za minedike z'abati twakurikira kugira abana bacu bige ntabwo ari gahunda yatanga icyizere yuko baba ngo turimo kwigisha si abanyeshuri gusa cyangwa ababyeyi kuko na bamwe mu barezi baganiriye na BTN TV batangaje ko iyi gahunda yo kwigira kuri radio na televiziyo ndetse n'ikoranabuhanga muri rusange ryashyizweho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi REB by'umwihariko nta musaruro itanga ku buryo bugaragara ngo bitewe n'uko naguma mu rugo ya mbere ubwo yarangiraga amashuri agifungura basanze abanyeshuri bari inyuma ku buryo bukomeye ibyagaragaje yuko gahunda zari zashyizweho zo kwigira kuri radio na televiziyo zitatanze umusaruro zari zitezweho zimwe mu mpamvu zagiye zigarukaho zatumye iyi gahunda ikomwa mu nkokora kugira ngo itange umusaruro yari yitezweho harimo kuba hari bamwe mu babyeyi batari bafite ubushobozi bwo kuba bafite ayo maradiyo ayo mateleviziyo cyangwa se n'amafaranga yo kugura interinete kimwe n'uko ari n'uko wasangaga hari ingo zidafite iyo smartphone ku buryo byakorohera umwana gukurikirana amasomo ndetse abandi bakaba batarabuze kugaruka ku mirimo imwe n'imwe ikoreshwa abana by'umwihariko mu bice by'icyaro ibarushimwe biwe kikeve Christian BTN TV I Kigali mbere yuko dusoza amakuru yacu reka tugaruke ku byemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye none nitangazo ry'ibyemezo by'inama minisitiri yo kuwa kabiri gashyantwa 2021 kuwa kabiri tariki 2 gashyantwa 2021 inama y'abaminisitiri yateranye hifashijwe ikoranabuhanga yariyobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 18 mutarama mwaka 2021 mu rwego rwo gukomeza gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 inama y'abaminisitiri yemeje ko ingamba zose zisanzweho mu gihugu harimo na gahunda ya mu rwo mu mujyi wa Kigali zikomeza gukurikizwa guhera ku itariki 6 kugeza tariki 7 gashyantare mwaka 2021 kuva ku itariki 8 kugeza ku ya 22 gashyantare mwaka 2021 hazakurikizwa ingamba zikurikira ingamba zihariye zubahirizwa mu mujyi wa Kigali ingendo zirabujijwe guhera saa moya za nimugoroba kugeza saa 10 za mu gitondo abakozi ba leta bazakomeza gukora mu rugo kereka batanga serivisi z'ingenzi zibasaba kujya aho basanzwe bakorera ibikorwa by'inzego z'abikora byemeye kongera gukora ariko buri rwego rusabwa gukoresha abakozi b'ingenzi abikorera barasabwa gukoresha abakozi batarenze 30% by'abakozi bose abandi bagakora mu rugo ariko bakagenda basimburana amasoko n'amaduka azafungura ariko hajya asimburana umubare utarenze 50% by'abacuruzi b'ingenzi bemerewe kuyakoreramo ibikorwa byose byemerewe gukomeza ku bizajya bifunga ku isaha isa 11 z'umugoroba amashuri yose yaba ya leta n'ayigenga harimo na za kaminuza zakomeza gufunga ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'uturere dutandukanye tw'igihugu zirabujijwe kereka ku mpamvu za serivisi z'ingenzi cyangwa se z'ubukerarugendo abamukerarugendo bagomba kubanza kwipimisha COVID-19 icyakora imodoka zitwaye ibicuruzwa zizakomeza gukora mu gihugu hose ariko ntizitwara abantu barenze 2 ingendo mu modoka rusange cyangwa mu binyabiziga by'abantu ku giti cyabo ziremerewe mu mujyi wa Kigali imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange za bisi zemerewe gutwara abantu batarenze 50% by'umubare w'abantu zagenewe gutwara abatwara za bisi barasabwa kugenzura ko abagenzi bahana intera kandi bagatwara gusa bambaye agapfukamunwa moto n'amagare byemerewe gutwara abagenzi abatwara moto n'amagare barasabwa kubahiriza amabwiriza y'isuku buri gihe inama zihuza abantu imbona nk'ubone ibirori n'amaterano rusange birabujijwe
abantu ho gukora ahantu ho gukora siporo myitozo ngoramubiri imyidagaduro hazakomeza gufunga kogera muri piscine birabujijwe icyakora abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe kogera muri piscine ya hoteli bacumbitsemo ariko berekanye ko bipimishije COVID-19 siporo ikozwe n'umuntu ku giti kiremewe hagati ya saa 11 na saa 3 za mu gitondo restaurant na cafe zizajya zitanga gusa serivisi zo kugeza ku bantu ibyo bakeneye batahana utubari twose tuzakomeza gufunga insengero zizakomeza gufunga kibuga mpunzamahanga cya Kigali kizakomeza gukora abagenzi bose baza mu Rwanda bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishe COVID-19 amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka abagenzi bava mu Rwanda nabo bagomba kubanza kwipimisha COVID-19 abagenzi bose binjira mu Rwanda bahita bishyira mu kato mu gihe cy'iminsi 7 icyo gihe cyarangira bakipimisha COVID-19 ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza kubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19 muri ibyo bikorwa harimo amahoteli abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo ba mukerarugendo n'abafasha bagomba kumenyesha RDB gahunda y'ingendo zabo umubare w'abitabirikiriyo ntugomba kurenza abantu 10 icyarimwe imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 15 ibikorwa by'imikino n'amahirwe bizakomeza gufunga ingamba zubahirizwa hasigaye hose mu gihugu ingendo zirabujijwe guhera saa moya za nimugoroba kugeza saa 10 za mu gitondo ingendo hagati y'uturere dutandukanye zirabujijwe amashuri azakomeza gukora hubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19 insengero zizakomeza gufunga amateraniro rusange n'ubusabane harimo imihango yose y'ubukwe kwiyakira n'inama birabujijwe gutwara abantu mu buryo bwa rusange harimo moto n'amagare bizakomeza utubari twose tuzakomeza gufunga imyitozo ngoramubiri ikorerwa mu nyubako n'imyidagaduro no kogera muri piscine birabujijwe cyakora abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe gukora izo siporo aho bacumbitse ariko berekanye ko bipimishije COVID-19 umubare w'abitabirikiriyo ntugomba kurenza abantu 10 icyarimwe imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 15 ibikorwa by'imikino n'amahirwe bizakomeza gufunga kubera ubukana bw'icyorezo cya COVID-19 muri iki gihe inama minisitiri yemeje iteka rya minisitiri subike matora y'abayobozi b'inzego z'ibanze nayo byiciro byihariye yari ateganyijwe muri Gashyantare ndetse na Werurwe mwaka 2021. Reka tubashimye mwese mwabanye natwe muri aya makuru tubavuga ko indi gahunda y'amakuru ni ku munsi w'ejo ku isaha y'isaha 4 n'incamake ku isaha y'isaha 6 n'amakuru ku isaha y'isaha 12 z'umugoroba n'amakuru ndetse no ku isaha y'isaha 3 z'umugoroba nabwo dufite amakuru mukomeze mugire ibihe byiza munogerwa n'ibiganiro BTN TV ikomeje kubategurira.